sekemo dukandagireho gake turimo turavuga ibiri ku mitima. Ibaze kuba utabaza umugabo ngo uhembwa ngahe, wabaza ngo ujye ukorera yawe, ariko we wahembwa akaba yatwara n'ikarita zawe ati zana amafaranga ajya he ntumbaze. Ukibaza kuki yifuza gukoresha yo nakoresheje we agiye ubona umuntu uriho karande kudatera imbere kandi akora icyanyuma aricyo kibanziriza ibindi bikurikira. Ubona mu rugo rwe adakeneye kwita ku rugo rwe, ahubwo akeneye kwita ku ngo z'abandi, zaba petit frere, zaba grand frere, za mama wiwe, byose akabara, ukabona ko igihe cye yakimariye mu kazi iwabo. Nabyumvise kuko umugabo wavumbuye ko ufite karande ku mafaranga arayakwima kandi nanayakwima n'ubundi arajya muri za karande agenda ashira. Ashobora kuvumbura kuri muri karande akakubona burya, ariko yari umuntu wasenze wabohotse urabibona kabona ntacyo bimbise, ariko ugasanga zambaraga aho runashava ngo wakoze Imana guho umugisha ababyeyi rwose bakunsuhuriza, ndavuga ngo gusuhuze murumva ko babarije neza. Rero biragora ko umugore yumvisha umugabo ko afite karande. Rega namaze kwitegereza imvune z'ababyeyi, vuga abagore z'abagore, ababyeyi n'abagabo z'abagore, urumva ndazitegereza mbona ukuntu bavunikira ingo zabo, mbona ukuntu noneho especially bagira uruhare runini 90% mu kwita ku bana no kwita ku mugabo. Rega no kwita ku mugabo, ubwo ngiye navuze mu gihande mperereyemo, kubona umubyeyi acyacyana, kubona ashaka minerivare, kubona ashaka ibyo kurya, kubona ashaka iterambere ryawe, ariko hakaba hari ikintu kiba kibura, kandi icyo kibura ahanini gifite kubura kiburiye ku mupapa. Yego umupapa yari mu mafuti ashobora kumva ko ari amafuti yuko afite autorite mu rugo, nyamara hari ikintu kiri kubitera, aricyo cyo turi kuvuga aho ngaho kuvaho ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. No, amafuti y'umugabo niyo mafuti y'umugabo. Yego urakusenze nuko bakunda hari utuntu babasha kuvuga, babasha gupfobya no gusuzugura. Amafuti y'umugabo niyo makosa ye, sibwo buryo bwe. Nta muntu ukamira ibumoso ngo basaza umuntu akamira ibumoso ngo sirura kamwe ngo ushaka ya rubanza ki, ibyo no kwidefanda mu manyanga. Bakamira iburyo ntibakamira ibumoso. Amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, nta soni. So ibi byose rero ni impamvu nakwerekaga ukuntu umudamu abasha kudetekta cyangwa kumva no kuvumbura ko mu rugo rwe harimo karande cyangwa umuvumo akimara kumvira ijambo. Yego umuntu urimo karande ikintu cye uzabona iterambere ryari kuboneka muri kuno kwezi. Yego arishyira mu gutaha amasengesho y'iminsi 3, ubwo abo bakandike hasi kandi ntibazabure bazayakurikire. Twabonye ko gusenya ibicaniro kuko twabonye byakozwe muri ya masengesho y'iminsi 30 n'ingahe n'itanu. Njyana Imana yantegetse mpamvu naze kuri karande no kuvuga ngo Imana irimo iravuga ko imiryango y'abantu ifite ikibazo. Ako ntawe utabireba niyo atajya mu mwuka, niyo utavuga ngo ri Rese niko kuvuga Imana. Oya njya mbona abantu bavuga ngo niri ngo nira. Ana yanje. Rero buriya wewe bisaka wajuma noro. Abantu barababaye, ariko byagera ku miryango ho Satani ari gukoramo operation kuko arabizi umuryango ubumbatiye ikintu cyitwa ubumwe bw'itorero, ubumwe bw'igihugu. Rero ntashaka icyo kintu ko kibaho. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha Jerry. Nayo mbwira ko tuzasenga amasengesho y'iminsi 3. Yego ndenda kuganira n'abantu banjye bose bari hano. Masengesho ndababwira umunsi wo kuyatangira. Yego uzatubwira. Hazaba ari kuwa 2 kugera kuwa 5. Kuwa 2, kuwa 3, kuwa 5. Yego wa kimwe kizaza ariko apana iki. Yego
ubumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mu iyerekwa ry'umushumba Reverend Ntambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana, yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta, ubuzima buhinduke, nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini, nta nubwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Hallelujah, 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 hallelujah. Ubumwe bw'abera ministries uyobowe na Reverend Ntambabazi Jean Baptiste, aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16, hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo. Bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe. Inzozi zawe nizo wowe, ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana. Wizitesha agaciro, wizisuzugura, izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira, bisenye biveho. Ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke. Ubumwe bw'abera ministries, buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo, ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uruwa agaciro, uriwe, kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Ubumwe bw'abera ministries, umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom, shalom. Ngiye kugusuhuza nguha ikaze ku Bumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. N'ubundi turagarutse, turacyari muri cya cyumweru tureba operasiyo Satani akoreramo muri ibi bihe by'ukwezi kwa kabiri, kwa gatatu kugeza mu kwa kane. Mushumba yabyise ni igihembwe cya mbere cya operasiyo y'abadayimoni ikoreramo kugira ngo ibashe gufata imitima y'abantu benshi. Muri iki cyumweru turebeye hamwe ibintu bita karande ndetse n'imivumo. Twabonye ko bizengereje abantu b'Imana kubera kutabimenya, kubera kutabyitaho, kubera no kutabiha agaciro, kumva ko ukabisuzugura. Hari inzozi ejo twabonye, nabyo twarabibonye, ukavuga uti nta inzozi kubera ndira, kubera ko nta muntu ngera tuganira, ukabivuga ngo nta inzozi, ariko ntago ari inzozi, ni karande, ni imivumo iri muri operasiyo. Uyu munsi mushumba ntago ari byo nshaka ko tugarukaho, ariko turacyari muri uyu mujyi wo kubwira abantu b'Imana, ese bamenya gute karande, bamenya gute imivumo, babigenza gute, ababyeyi babigenza gute ku bana babo. Ariko uyu munsi ndagira ngo nyemerere mushumba duhere ku babyeyi. Ababyeyi nibo bafite, ubwo mvuze ababyeyi harimo abagabo n'abapapa, ariko ubundi uyu muntu avuze umubyeyi mba mvuze umudamu wabyaye. Ababyeyi nibo batugirira ikigongwe cyangwa se imbabazi, nibo bifuza iterambere ryacu. Umubyeyi ni wa wundi ukora ikintu gisuzuguritse kugira ngo ukunde urye, kugira ngo ukunde ubeho. Umubyeyi ni wa wundi wigomwa ibyishimo bye kugira ngo abone umwana we aseka. Umubyeyi ni wa wundi ukora, wemera abantu bakamusuzugura ariko kugira ngo aguhe ibyishimo, kabone n'ubwo yashinjagira ashira, ariko bakavuga bati uriya ni mama wanjye, uriya ni umubyeyi wanjye. Biba bimwubatse kubona warageze ku iterambere, kubona hari ikintu wigejejeho, kubona warabaye umugabo. Ibyo gusa, niyo utagira icyo bimutera ishema. Ndagira ngo tujye ku babyeyi. Ababyeyi ni abantu bakomeye, ababyeyi ni abantu bubahwa, ababyeyi ni abantu Imana ikunda cyane. Ariko noneho tugaruke kuri iki kirere cya karande n'imivumo. Ni ryari? Kuko twabonye ko hari abantu barara barira bitewe no kuba barashatse nabi, bitewe nuko hari n'igihe Imana ijya ibyemera, kuko hari igihe wigeze kubitubwira muri iki cyumweru, sinibuka nimba ari ku munsi wa kangahe, uravuga uti ubundi kuki Imana ibyemera. Ariko uyu munsi ndagira ngo nyemberere tujye ku babyeyi, tuvuge tuti nibaza ni ryari umubyeyi yamenya ko umugabo we afite karande
ntiryari yamenya ko umugabo afite umuvumo? Ese byaba impamvu yo kugira ngo bagirane ibibazo? Ese byaba impamvu yo kugira ngo bakore divorce? Ese aramutse abimenye yakora iki? Yabigenza ate kugira ngo wa mubyeyi nyine baba ababyeyi bafatanye muri byose ku bw'ineza y'abana babo? Ndakwakiriye. Ndabashuhuje mwese mukunda ubumwe bw'abera ministries, aha amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka nawe ugahindura ubw'abandi. Ngira ngo kino cyumweru n'igikurikiraho hari gahunda buriya mu cyumweru gitaha mfite n'amasengesho y'iminsi 3 y'imbaraga. Amasengesho y'iminsi 3 ubwo abo bakandike hasi kandi ntibazabure bazayakurikire. Twabonye ko gusenya ibicaniro kuko twabonye byakozwe muri ya masengesho y'iminsi 30 n'ingahe n'itanu njyana Imana yantegetse mpamvu naze kuri Karande no kuvuga ngo Imana irimo iravuga ko imiryango y'abantu ifite ikibazo. Ako ntawe utabireba niyo atajya mu mwuka, niyo utavuga ngo ri Rese niko kuvuga Imana. Oya njya mbona abantu bavuga ngo niri ngo nira. Ana yanje. Rero buriya oya wimisaka wajuma noro. Abantu barababaye ariko byagera ku miryango ho Satani ari gukoramo operation kuko arabizi umuryango ubumbatiye ikintu cyitwa ubumwe bw'itorero, ubumwe bw'igihugu. Rero ntashaka icyo kintu ko kibaho. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha Jerry. Nayo mbwira ko tuzasenga amasengesho y'iminsi 3. Yego. Ndenda kuganira n'abantu banjye bose bari hano. Masengesho ndababwira umunsi wo kuyatangira. Yego, uzatubwira. Hazaba ari kuwa 2 kugera kuwa 5. Kuwa 2, kuwa 3, kuwa 5. Yego. Kimwe rukizaza ariko apaniki. Yego. Oya. Igikurikira iki nikivamo ikindi tuzatangira. N'ikiganiro cyacyo ndakibabwira ko tuyatangiye. Okay, sawa. Bari kuwa 2 nzakira abantu bose kuri telefone ariko ntawe mbaza inzozi. Iby'inzozi bizaba bigiye ku ruhande ho gato. Usenya uwiyumvise ibimenyetso twavuze byose na Karande zose. Ukeneye gusenya ibicaniro witeguye uwo mu Rwanda nzamwakira mu biro hano. Wakurikiranye ikiganiro neza akabaza ikimuzanye, azi ibyo agiye gukora n'ibyo arimo yuzurira indege akava mu rugo azansanga hano. Nzamara iminsi 3 ntafunga biro. Ese amakuru ya wa mubyeyi mu Bubiligi we umusohoze nimba mu ndamusohoza cyane ndamushuje bigiye ari nino hari nundi waje nawe ndamushuje nkurikirana cyane. Imana bahumugisha cyane aho mu gitana Imana bahumugisha bose batumwe kandi bose Imana na wa muntu ujye udufasha kwishyura internet turamusuhuje abantu bose babigira bose Imana bahumugisha kumva ko icyo kintu kimubangamiye. Please ibi bintu na wa mubyeyi we sinzi uwari ariko umuntu hari umubyeyi twaganira ubwo twajyaga gufasha abana avuga ati umwana wanjye akeneye inkweto. Uriya muntu wabigizemo uruhare rwose. Tugomba kuzabyerekana byahageze kuko buri ikintu uzanankorera ntago ari amafaranga nzishima ko nzashimishwa nuko tuyamushyira mu ntoki ahubwo icyiza kiriho azatwereka iryo vuriro komande ikorwe yishyurwe. Yego nibyo byiza baduhe facture cyangwa ari bank tuverise tubirebe nshikiriza umubyeyi tudore ya board yo gutwara rwa rukweto. Yego bari byiza ko muganga niwe buzi ibisabwa. Buri ari ibintu umuntu yigiza erega hari amafaranga atari kubundi yagenzwe ni byinshi mu buzima ducamo. So rero nagira ngo ikintu gikomeye urakoze gutekereza ibintu kubimbwira ubundi ahenshi kuba abantu bitwa abagore burya umubyeyi ni general. Yego wemera ko n'umugabo ari umubyeyi se? N'umugabo no umubyeyi pfa kuba warabyaye. Ubundi ijambo umubyeyi ni ukubyara cyane. Iyo wabyaye witwa umubyeyi. Aha turivugira ngo ni gute umugore yamenye neza yamenya gute ko yashatse umugabo ufite Karande cyangwa ufite umuvumo.
ni iki yakora si icyo bibazo wambajije ni ibyo ngibyo rwose. nakubwiye ngo karande ihiga n'umuvumo uhiga aho bibira aho utera izakugira akamaro igahigana fitire yawe ahazaza hawe, kandi ahazaza harimo urubyaro kuko turavuka bakaturera tugakura tukarera abatureze natwe tukabyara tukarera bakazakura natwe bakagira gute bakaturera. igihe kiragera abana bakakukorera ibyo wabakoreye, ibyo wakoreye babigiye kwa rigiye nogero bakagira ngo ntibanakuzi. twamenye ko n'abihakana iwabo soyeze kubimbwira ubushize ngo hariho n'abavuze ngo ndakodesha papa ngo papa no mu cyaro ntiyabishobora cyane akodesha umubera se kandi sahari. rero satani buri gihe aho hantu pepiniyeri cyangwa se factory, uruganda cyangwa se uruganda rutuma famiye igira imbaraga. imvo n'imvano ya famiye y'umuryango ukomeye ni urugo pe. ko watangiye ukora rumwe mugiye gukora muri babiri mushyizeho n'abana. iyo ntuze urwo ruziga satani aba agomba kurubomora kugira ngo umwe akore ukwe undi akore ukwe bamere nk'amakipe ahanganiye mu rugo rumwe, kuko satani cyo yifuza no gukarera intambara hagati mu bantu ngo basambuke. rimwe na rimwe impamvu ugiye mvuze ku bagore ni abantu Imana yahaye imbaraga zo kubasha kujera ibyo bya karande tuvuze, noneho bakanabyitwaramo. burya abagabo tugira ikosa rimwe ryo kutakira karande n'imivumo tugashyiraho n'itegeko rya kigabo ariko tutari mu kuri. ntabwo nyumvise. abagabo bagira ababyeyi bashobora koroshya karande zabo abagore yego, kuko afite itegeko ry'umugabo, hari amafata amabwiriza ayakuye ku mugabo, uburyo ushobora no kumuhagarikisha ibintu kandi abonye ko bivuye ati ndabyanze ukabimenya, kandi yenda ntani mu rundi akarakara. hanyuma rero iyo bivuye kuri nyiri gutanga amabwiriza kandi watanemera ko ibyo bihari, ibintu bijyanye mwamuvuga ngo byajyanye ngo bitapfa wagira gutya gusa ugira amafaranga yakore gute ngo nushaka uzayakorere umugabo watashye kandi ku bintu byawe byo kuwirirwa umbwira. yego, kubera iki we afite karande, afite inyatsi, afite umuvumo, ariko afite n'ijambo muri rwa rugo, n'itegeko muri urwo rugo. naho ngaho buriya abadamu baze kwandika muri comment baratubwira amafaranga menshi ahomba ntahombywa n'abagore 99% nitwa abagabo, kubera ko ntitwemera ko turiho umuvumo, ntitwemera ko turiho karande, ntitwemera amakosa dufite, twaba ngo no navuze se komsa. no kutagondwa ijosi no kutumva inama, no kwitwaza uko twaremwe nuko twibwira ko turi yego, ariko tukumva ko buri gihe abafasha bacu nyine ari umufasha. ubundi ngera ijambo mvise gera rwose sinjye wakora ibyo birashyizeho, ariko ni umuyede, ubundi umufasha ni umuyede, umufasha no gufasha ibyakunaniye. njye numva ari umwunganizi. burya umwunganizi nukora aho warugeze mugafatanya, yego, ariko niba ntakeneye umuyede se umwunganizi buriya afite no kukubera aho utari. none se ubu ngubu ntakeneye nk'urugero, ariko umuyede ntabwo yaza kugikwa umuntu umufunda adahari. reka none se iyo logique irumvikana, none se yumva buriya. none se ari umuyede n'umufundi ninde utegeka itafari ibuye rizamuka? ni umufundi. ati muconge ririya muhagarike kuriya muringezeho muponde sima, wagenda akariconga uko ashaka agahita yurira, cyagira ibiri 10 cyagira ibiro 5. ibyo niwe wabitegetse, niyo autorite iri mu bagabo. ariko sometimes wanitegereza ugasanga ntishingiye kuri realities zihari, ntinashingiye ku kintu tubona ko gikwiriye, ahubwo ni umuntu wabaswe na karande arangije yishyira hejuru kubera itegeko. tujya kwempoza abagore bacu, bityo bikurura akaga mu rugo. nabyumvise, kuko umugabo wavumbuye ko ufite karande ku mafaranga arayakwima, kandi nanayakwima n'ubundi arajya muri za karande agenda ashira
ashobora kuvumbura kuri muri karande akakubona burya, ariko yari umuntu wasenze wabohotse urabibona ukabona ntacyo bimbise, ariko ugasanga zambaraga aho runashavuga ngo wakoze Imana iguha umugisha, ababyeyi rwose bakunsuhuriza, ndavuga ngo gusuhuze murumva ko babarije neza. Rero biragora ko umugore yumvisha umugabo ko afite karande. Rega namaze kwitegereza imvune z'ababyeyi, vuga abagore z'abagore, ababyeyi n'abagabo z'abagore, urumva ndazitegereza mbona ukuntu bavunikira ingo zabo, mbona ukuntu noneho especially bagira uruhare runini 90% mu kwita ku bana no kwita ku mugabo. Rega no kwita ku mugabo, ubwo ngiye navuze mu gihande mperereyemo, kubona umubyeyi acyacyana, kubona ashaka minerivare, kubona ashaka ibyo kurya, kubona ashaka iterambere ryawe, ariko hakaba hari ikintu kiba kibura, kandi icyo kibura ahanini gifite kubura kiburiye ku mupapa. Yego, umupapa yari mu mafuti ashobora kumva ko ari amafuti yuko afite autorite mu rugo, nyamara hari ikintu kiri kubitera, aricyo cyo turi kuvuga aho ngaho kuvaho ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. No, amafuti y'umugabo niyo mafuti y'umugabo. Yego, urakusetsa nuko bakunda kuvuga, hari utuntu babasha kuvuga, babasha gupfobya no gusuzugura. Amafuti y'umugabo niyo makosa ye, sibwo buryo bwe. Nta muntu ukamira ibumoso ngo basaza umuntu akamira ibumoso ngo sirura kamoto ngo ushaka ya rubanza ki, ibyo no kwidefanda mu manyanga. Bakamira iburyo ntibakamira ibumoso. Amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, nta soni. So ibi byose rero ni impamvu nakwerekaga ukuntu umudamu abasha kudetekta cyangwa kumva no kuvumbura ko mu rugo rwe harimo karande cyangwa umuvumo akimara kumvira ijambo. Yego, umuntu urimo karande ikintu cye uzabona iterambere ryari kuboneka muri kuno kwezi. Yego, arishyira mu gutaha, agenda yimura, waridindiza ubwe, kabira promotinga bene wabo kuruta kwiyitaho. Gatatu, yumva ibyifuzo by'umuryango kuruta uwo bashakanye. Iyo ni karande iri ku mugabo. Ibimenyetso. Kane, yifuza ko abandi bamuvuga neza mu gihe mu rugo nta byiza bihari. Ubwo no kuvuga ngo hanze y'umuryango we, ubwo umuryango we ni madamu we, kuko ari ubu bagomba kuganira bakajya inama y'iterambere ry'urugo. Ntabwo ashaka kumva ibyo bamuvuga, ahubwo hanze y'urugo. Hanzeho ni Mariya, ni Yosefu mu ikanzu, ni matagatifu, ni miseke igoroye, ariko mu rugo ni ibyuma, ni imisumari, ni igihandanzovu, ni igisuru. Umugabo uriho karande ntashaka kumubaza amafaranga icyo yakoze. Ese ubundi umugabo mwiza n'uvugwa neza hehe? Mu rugo rwe. Ababyeyi, abamama rwose muze nababarije, bazangurira agafanta. Ubundi ijambo rimwe ushaka kumenya umugabo urwego abayeho, uramusura mu rugo rwe, mwihurira muri kofi, mwihurira muri hoteli, mwihura avuga ibyo igiwe, nubwo uzamenya suite y'uburyo ko urugo. Ubundi urugo rukubaha iyo rukwakiriye umuntu arabimenya. Uzasanga atagira intebe zo kwicara, ariko agura brochette nyinshi. Uyu mugabo uriho karande ntakenera ko bamukorera accountability. Kusetse ibi bintu turi kuvuga duseka, nyamara bo biriho babyumve mu buryo bwagutse. Turagira ngo stress tutabongeje stress. Yego, turagira ngo nibura basekemo, dukandagireho gake. Turimo turavuga ibiri ku mitima. Ibaze kuba utabaza umugabo ngo uhembwa ngahe, wabaza ngo ujye ukorera yawe, ariko we wahembwa akaba yatwara n'ikarita zawe ati zana amafaranga, ajya he ntumbaze. Ukibaza kuki yifuza gukoresha yo nakoresheje we agiye. Ubona umuntu uriho karande kudatera imbere kandi akora. Icyanyuma aricyo kibanziriza ibindi bikurikira.
ubona mu rugo rwe adakeneye kwita ku rugo rwe ahubwo akeneye kwita ku ngo z'abandi zaba petit frere zaba grand frere za mama wiwe byose ukabona ko igihe cye yakimariye mu kazi iwabo ariko nta gihe ajyaho umugore wicare bagane narakubwiye ngo ukwimye igihe abakwimye byose yego uguhaye igihe ntacyo ataguha umuntu uguhaye igihe akaguha amatwi akaguha umwanya ukavuga akakumva agusubiza ntacyo azakwima mu buzima ariko umugabo uriho karande ntajya akenera ikiganiro kuko ntakenera ikiganiro umugore aradoma ku ikosa noneho abazimu bahagurukira icyarimwe ubundi kibura ko umuntu afite karande nuko yijombyeho akantu aratomboka kwa muganga nta muntu ajya baza ngo wavunitse barati ne ukaguru usaba duha akaguru bagakanda iyo bageze aho wavunitse urakoze ngo rimwe umugabo yabatse ko bwije akaba hinjira intama n'imbwa ndamenya ari ibiki atora inkoni arihorera atora inkoni yinjiye akubita intama ati akubise imwe ngo imbwa ihita imoka nta kuntu subirayo karande yikozeho iramoka pe wari urihe ntucunga ntushinzwe nturya ntuhaga dusangire ntukamcunge we ntiwariye n'abana jya untege uryama cyangwa urorere harimo ikibazo rata harimo ikibazo gikomeye akoresha itegeko muri karande aha ababyeyi buri icyo bakora nshuti yanjye abana bakabura inkweto zo kwambara ntabyo uri bumubwire ntabyo ari burebe uti byashize ati bishira ureba hehe uri indangare uri injiji ntureba kure ninjye bakakwemeye ubundi wavuye hehe ndashaka gushyita karande ubundi nkawe wa mugabo wa mugore we ati ubundi nkawe kwiri wari sheri shushu be yagarati shu yagarukanye mati niko kana tumushenze umugingo umuswa gusa utareba kuri muno mfite umutwe wuzuye akagutuka iyo ni ibimenyetso bya karande ntabwo nifuza kuvanga aya madosi kuko nivuze imivumo wahita wumirwa nkubwiye uriho karande ibyo umugore agomba kubidetekita akabati yego kubagurisha umutungo atakubwiza ukuri kakubeshya ngo yagiye gusura mu biro kumbi yagiye iwabo abafite ababyeyi babo afite safari runaka ntayihaba rimwe ashobora kuba atari no mu byaha ariko ari uko yumva ko wa mugabo buriya abagabo ntibanyumve nabi umugabo wese utagira igihe cyo kuba mu rugo rwe ngo asura abana baganire akora ibi bishobora kutaba buri munsi ariko nibura ubibura nka gatatu mu cyumweru kubera iki ariko abandi uhereza akazi nibo bazakorerera si ibyo se rero umubyeyi umeze gutyo menye uti ndapfuye nashatse ahantu hari iki hari karande reka ntangire ntegure strategy zanjye uru rugamba rurwana ati icya mbere kururwana ibi ntiyarabiza ariko arabyumvise yego iyi ni intambwe ya mbere kubimenya ukabyumva umuntu mubana ufite karande uteza ibihombo mu rugo ntabyemere wamubwira uti reka ntitugurishe ngo umuhagurishe cyangwa ubigihora agasanga aca no ku ruhande impapuro iki gihe amaze gukora uyu muntu tubana afite imico mibi afite karande siwe impamvu atari nuko nibivuze mutamushwana ubu mwana mwiza iyo utabivuze hari abadamu bahisemo kwitwa abana beza yagenda atagenda yagaruka ibi mvuga si mu Rwanda gusa n'abari hanze barabyumva shaka umugabo usesa ibintu kumirwa sesagura mwakubwira atari ko waje tugasohokana ngo nta mwanya mfite kandi n'ubundi abajya kuyarya baranahari bene n'umuntu wa karande agaragara mu maso y'abantu nk'intungane yego babandi bo hanze n'ibyo agukorera mu maso y'abantu biba bitunganye ariko imbere hariya hahandi mugomba kurya umutima akubwira nabi aragusenya agufata n'imbere y'abana ntatinya kubwira uko yishakiye wamubwira ukabona aragurutse kumbe ibyo arimo akora niko arimo abyohereza mu bana be
bicengeramo yabimye umwanya umukozi nk'uwo muri Afurika umukozi abagiraho umwanya kandi umukozi ntaza kubaha kamere iri muri wowe arabamuha kamere y'iwabo hakurya aho yavuye bya bitutsi hari nk'abana batukana ukasimwa igitutsi kibaza ahantu yagitoraguye kumbi ni barya abantu bivuze ngo nubwo umukozi amurera ariko fata cya gihe wicare ujye gukosora urebe utari ko kakana ko nduzi kitwara nka nyirasenge di kandi nyirasenge uzi ibyo yagira gute yanyuzemo ugahita utangira kucubya uwo mwuka mubi ikintu cya mbere ni ukubimenya kwidantifiya gusobanukirwa kugera kuri sose y'ikibazo warangiza uti umugabo twashakanye namubonye ampisha amafaranga ampisha ibintu ntashaka ko ngaragara yego kirigeze kubona umugabo w'umusambanyi cyo gusamariza mu bivumo afite umugore ikizongereza akamufuhira kandi wavuye ku ndaya agira ugamukura no mu kazi ngo samutwarira umugore kandi amukikaza umutamutwarira iki umugore kandi we ababandi bamaze yego ibyo rero maze kubibona ukabivumbura icya kabiri ni ukwiga kubana n'izo ngeso ze kuko niba uzimubwira karakara n'ubundi urwo ruraza gusenyuka si ngo umuhungu ukore divorce ugende ahubwo ureba za mbaraga nkeze icya mbere ugomba kubanza kumugirira imbabazi nawe si we ikimukoresha nta kizi kandi urashaka gutonganya umuntu akumva igikoresha umuntu we ntabwo wakimweretse urakimwereka gute kandi adashaka ukumva aho rero niho hari ubwenge wowe ukeneye azampamagare kuko ntibukora kimwe yego ntabwo ari inzoratsi ariko oya ntibukora kimwe twavuze ubwenge ntabwo uko bimera ntabwo ubwenge bukora kimwe ku bantu batandukanye yego hari ufite karande yamaze kuzana ubwoya n'ubucakwaha n'imisatsi yo ku mutwe no ku ngohe karande yabyimiye yarenze urwego agashyiraho nuko yiyumva kumva wamushyikira harya bambwiye ngo bwa bwoya bwo mu matwi babwita ngo inkuru yego urumva ku buryo no kumva ibyo umubwira bitari n'ibyo abonye bagende mvanahindura ariko kugira ko mwatwiboneye ariko ntibakwiboneye ahubwo barakubwira truth uwo mugore umaze kubibona impamvu uze kuriya kuntu ngo nashake ibintu byose bikorwa ngo muganirize kuko icano yacu ntiyumvwa n'ababyeyi gusa n'abana barayumva azashaka reka dusoreze hano iki kiganiro ariko bagerageze ibyo byo kunshaka ni mwibanga tukagabwira icyo gukora bitewe na karande ye ariko bimaze kubimenya ukanasenga dayimoni mu bundi kintu cyose nawe ngo ugitambira igitambo ugakora ibyo bintu byose Imana gusa ariko ababyeyi barababaye pe icaranya agahinda no mu nsengero hari uwambwira ati ariko buriya Yesu yaza rimwe se zabwiye ko umwana yavuze ati ariko bati papa na mama ati buriya Yesu yazaje muri mu rusengero ati se kubera iki mwana we ati mbona iyo muri rusengero rw'amukundanye burya abana baza amafuti yacu baza ubuswa bwacu kandi ubwo urumva ubwo turimo turakora transmission turimo turohereza tubyikuraho tubibashyiraho yego no gutekereza bikavuka ari umubyeyi usenge ubwo wabivumbuye wegera Imana igitambo kiba gikenewe hanyuma amagare dusenga Imana gindi kumwe nawe washaka ushaka umushumba runaka kubwira umugabo ngo ibyo ukorana ibyo kubona iyo umubwira umugabo ikintu kubona aho akwakirira kurakariye cyihorere ahubwo utangira ukosore wiga kubana n'ingeso z'uwo mwashakanye ukazipfumbata ukazibyarira umuntu ni mugari ntiwamushobora ariko ingeso umuntu wayishobora Imana ibaho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti amen amen ndagushimiye.